twese twikirize. Haleluya. Imana niyo kwizerwa. Imana niyo kwizerwa. Imana niyo kwizerwa. Nitwa Joseline, kubaje namaze kwivuga Mukatete ni umukristo mu Gatenga. Dushimira Imana cyane ko twemereye guhagarara imbere y'iteraniro cyangwa itorero ryayo. Dushimiye n'abayobozi tugiriye icyizere Mwuka Wera akanyura muri bo, Imana ikabona ko bikwiriye ko duhagarara imbere yanyu. Imana ibahumugishe. Namwe turabashimiye abasize ibyanyu mukaza kumva icyo Umwami Imana aganira namwe. Imana ibahumugishe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 5. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 5 turasoma duhereye ku murongo wa mbere. Ariko kuko ari amagambo menshi turasoma ku murongo wa 13. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo nuko bazana Daniyeli imbere y'umwami. Umwami abaza Daniyeli ati, ni wowe Daniyeli wo mu murwa wa nyagano w'Abayuda umwami data yakuye i Babuloni? Numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe, kandi ko umuco wo kwitegereza n'ubwenge bwiza bikubonekaho. Ubu ngubu bazaniye abanyabwenge n'abapfumu kugira ngo basomere inyandiko, basobanurire impamvu zayo, ariko ntibashoboye kuyisobanura. Ariko numvise ko ushobora gusobanura amagambo no guhangura ibyananiranye. Nuko rero niba ushobora kunsomera iyi nyandiko ukansobanurira impamvu yayo, uzambika umwenda w'umuhengeri n'umukufi w'izahabu mu ijosi, kandi uzaba umutware wa 3 mu bwami. Murongo wa 25 haravuze ngo kandi byanditswe n'ikibi mene Tekeru Farisini, kandi birasobanurwa bitya mene bisobanurwa ngo Imana ibaza imyaka umaze ku ngoma ishyiraho iherezo. Tekeri bisobanurwa ngo wapimye mu bipimo kugaragara ko udashyitse, kandi Peresi birasobanurwa ngo ubwami bwawe buragabwe buhawe Abamedi n'Abaperesi. Nuko Belushazari ategeka ko bambika Daniyeli umwenda w'umuhengeri n'umukufi w'izahabu mu ijosi, kandi ko bavuga baranguye ko azaba umutware wa 3 mu bwami. Ariko iryo joro Belushazari umwami w'Abakaludaya aricwa. Tunabwirizwa bwanditswe na Matayo. Tunabwirizwa bwanditswe na Matayo igice cya 20. Dusome duhereye ku murongo wa 8. Isezerano rishya. Tunabwirizwa bwanditswe na Matayo ipaji ya 22. Isezerano rishya igice cya 20 umurongo wa 8. Umurobyi nyir'uruzabibu abwira igisonga cye ati, hamagara abahinzi ubahe ibihembo byabo, utangirire ku ba nyuma kugeze ku wa mbere. Abatangiye mu isaha 11 baje, umuntu wese ahabwa idenari imwe. Ababanje baje bibwira ko bahembwa ibirutaho, ariko umuntu wese ahembwa idenari imwe. Bazihawe bitotombera nyir'uruzabibu ati, aba banyama bakoze isaha imwe ubagabanyije natwe abahingitse umunsi wose tuvugika twicwa n'izuba. Asubiza umwe muri bo ati, mugenzi wanjye sinkugiriye nabi, nkuzi ko twasezeranye idenari imwe, ngiyo yijyane ugende, ko ushatse guhemba uwa nyuma nkawe. Mbese hari icyabuza kugenza ibyanyu ko nshaka ko unera igitsure kuko ngize ubuntu. Uko niko ab'inyuma bazaba b'imbere, kandi ab'imbere bazaba b'inyuma. Amen. Kuko ijambo ry'Imana. Urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo. Urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 6. Urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 4 dusome umurongo duhereye ku wa 6. Haravuze ngo kuko njyewe umaze kuberamo ibisuko ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye, narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narize ibyo kwizera, ibisigaye biciwe ikamba ryo gukiranuka ry'umucamanza wacu utabera azamakuru bya munsi. Nyamara si jye jyenyine, ahubwo n'abakunze kuzaboneka kwe bose. Amen. Herutse gusura umudugudu, sanga abantu mudamaraye, bange naciye
igice
twese amen. Kandi amakuru mfite nuko abantu b'ikabuga mukunda ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana si mu gutereza hagaze imyambaro Imana yabareka. Uyu Daniel yagiye mu bihano kandi ajyana n'abandi banyagano, ajyana n'abandi baheburayo, ajyana n'abandi bayuda basize ibihano bya Hezekiya. Hezekiya Imana yamwongereye imyaka 15 yarize nk'uko muri kurira, yahoze mu maso nk'uko mumeze, asigaye ati wibuke isengero wubatse muri wa Kigali, wibuke ukuntu nabanye nawe. Imana iti wanze gupfa muhaye 15 kubanza gupfa ndayiguha nk'uko mwahoze mu maso nyine mumeze. Irayimu imyaka 15 yabaye imyaka yo gukora ibibi. Ikintu kinini gikomeye yakoze cyabazima ngo yafashe abakarudaya abaje kumusura ngo bamenye ko yarwaye, ngabajyana mu bubiko bw'ibikoresho by'Imana, ngabajya ku bubiko bw'intwaro, abajya ku bubiko bw'ibikoresho bajya bakoresha mu nzu y'Imana, abereka ibyiza byose bya Isirayeli n'ibindi Imana ibyo yifashishije yejereza abantu ba, ngarabibereka bibakurikira bati izi sente ibikombe by'igaburo hariya tubikamo byose abereka. Imana ituma umuhanuzi Yesaya iramubwira ngo ihutungirire ngo Hezekiya ibicubaze mu myaka 15 nakongeye unyituye ibiki. Iramubwira ngo abasore n'abagabo n'abagore beza n'abana beza ufite muri iki gihe bazajya muri abanyagano, bazakorera umwami w'i Babuloni. Kandi iramubwira ngo bazabajyana ari inkone. Inkone ni umuntu ubaho atari n'akakabuza. Ngibyo ibihembo by'abakarudaya. Badaniel rero bagiye muri icyo kigali cy'ibihano za Hezekiya. Hezekiya afite Imana ijambo rikomeye ryababaje, yaravuze ngo ngenda amahoro bitwaye iki? Ngenda amahoro umwuka w'umwe yuzuye muri siboke se bitwaye iki? Imana izangirite se ko gihenga ku kwezi Imana yangirite ngenda amahoro bitwaye iki? Imana mwirirwa imbere n'Imana ikurikirana ijambo, mutajyana ikurikirana ibyiza n'ibindi yavuze byari bimuka irabikurikira. Rero twabisoze ijambo yavuze kugira ngo kutubakira amazu muri Kigali usibeshye ukaboneka gatoya izakubwira. Hanyuma rero mwarebeye Imana mu kuboko kw'iburyo gusa gutanga ibyiza kuko ibasubira kwibagirwa ngo ufite inkoni nini. Aje gusenga? Haleluya. Amen. Muhumure. Abahungu bane harimo n'uyu muhanuzi Ezekiya, Daniel, Sadoka na Meshaki n'Abednego bahaguruka mu bihano bya Hezekiya umwami wahemukiye Imana n'abantu bayo. Bahaguruka muri ibyo bihano ariko bagenda n'umutungo witwa Imana. Bagenda n'Imana mu mitima. Bibiliya mu gice cya mbere Bibiliya ngo Daniel amaze kumenya amakuru y'ibyo abandi babatekerejeho, icya mbere umwami yari yatumyeho aravuga ngo mushakire abahungu beza, abahungu beza bajijutse bafite ubwenge bufata vuba b'uburanga batinyuka publike nabwira ngo Satani ntarambagize ibigwari. Hajya muri ba bandi bazi kwataka babura muri korali ibintu bigahinda umushyitsi runaka we yabuze ntituririmba. Buryo bataka bavuga ubutumwa bakomeye ni abasore b'uburanga, ni abagore b'uburanga, ni abakobwa b'uburanga. Imana ishimwe ntabapfira guhera. Imana ishimwe ko mwaje. Kandi Imana asurabaga. Bibiliya iravuga ngo arababwira ngo kandi uhereye none mugiye kujya musangira n'umwami, mujye ku muceri na mayoneze by'ibwami mwumva uko bimeze. Barababwira ati ntimuzi ibyo kurya by'iwacu. Imana yabivuzeho kera itubwira ko iduhaye igihugu cy'amata n'ubuki. Ngo bajye inama, bakora inama ari bane, ngo babahindurire amazina, ngo bajye inama bavanga ayo mazina ngo muhaye n'ay'akazi, ariko izindi Imana itwitabira cyane. Yohana yandika mu byandikishije yavuze ijambo rikomeye, yaravuga Imana unesha
si wowe hano hanze hari abandi bana abasore baravuga ngo Imana amazina ya twese reka abandi hindura amazina yacu tuzajya twirirwa turi mu kazi ariko mutahane Imana mutahane ibirabango bagambirira mu mutima mutaziyagurije ibyo kurya shitani babwira abashinzwe kubarera bakababwira ngo tugaburire ibishyimbo uduhe n'amenwa yacu uduhe n'amazi Imana ibwira abamarayika ibabwira ngo marayika za mbaraga wakoresha kugaburira abana banjye Mana twese haleluya iramubwira ngo bwa buryo wakoreshaga mu butayu wicanye ikoni cyagaburiye abana banjye imyaka 40 bajya bambwira ibitari imbaraga ibindi indwara n'ibyubaka umubiri bivuga tubishyire mu bishyimbo abishyire mu maminwa yacu n'ariya mazi ntazabagireho ingaruka bakomeze bampamye nabwiye abantu ngo Imana ikeneye umuntu yiyamamarizaho icyubahiro cy'Imana kikazamuka Imana ikeneye tere ibisanzuriraho ukabona ajya mu mutima guhande ngo nigaragaze uriya mwana Imana akije kanseri uriya mukobwa wavuze ibintu by'iwabo mashini y'uyu munsi yanyishe Imana niyo kwizera Bibiliya ivuga ngo mu minsi 10 gusa abana b'abahungu bari ibisore ibishyimbo byabo byabayobotse amaminwa iminsi 10 yonyine iminsi 10 we ibishyimbo bibagwa neza amaminwa yabyo n'amazi basoza kurya ibishyimbo bakajya gusenga batekereza bagenda babirenzaho amasengesho Imana irumva umunsi umwe amakora ikigirwamana gakitumira mu izina rye gakimanukana mu kibaya cyitwa Kura kajya kugerageza abaheburayo abwira abaturage bati murabizi rero Imana yanyu ni iyi nta yindi munsi ntibigeze mubatizwa ntimwagiye ku igaburo ryera Imana yanyu ni iyi ubundi hari aho mwahuriye nayo hanyuma rero mu nshongere tuba twanatwumuntu tujya twiremera hano buri mu gitondo ngo tujya muri nibature urabona ngo babagwa muri repetisiyo ngo bajya mu makorari utushungira hepfo mu kibaya mu ndebere ibyayo Bibiliya iravuga ngo nuko abana b'abahungu baravuga Imana ntiruga we muri iki kibaya Imana ntirusuzugurwe hano ushaka tuyihagararire turi batatu nubwo turi kumwe n'abandi bayobora muri iki gihugu tuyihagararire turebe icyo bizabyara y'abantu bari banyubise duhagararire Imana mu kibaya cyitwa Kura turebe ikintu bizabyara twese haleluya abasore barahagarara baravuza induru abirabura baravuza induru izuba biravuga abana b'abahungu barakomeza barahagarara Saduraka akajya yicamuka Abedenego akabwira bati ubwo gihagaze bisaba Bibiliya yavuze ijambo rikomeye muri Sawuli abantu bamwe biringira amagara abandi bakiringira amafaranga ariko twebweho tuziringira Uwiteka abantu bamwe barunamye baragwa ariko twebweho turane Imana iravuga iti witegereze mbonye abana bamagarana hariya hepfo hari ikosa Imana itazigera ikora kuva ibayeho kugeza iteka ryose Imana ntizigera ireba hejuru bisubiremo narivuze ngo Imana ntizigera ireba urabona kuko kunyagwa k'umunyamibabaro kuko gusuhuza umutima k'umukene reka rebe hasi Imana ntizigera ireba hejuru kuko hejuru yayo nta yindi hano twese haleluya hejuru yayo nta kindi gihana ireba hasi no kureba umunyamibabaro hasi Hallelujah.
tubaraye two dusigara duhagaze dukorera icyane n'utuzanira gutera ubwoba batujyana ahantu hatuganira naduhunguye wese aguraka nawe ishaka n'ababenereko niyihe Mana mwizeye iri bukiza amaboko yacu baramubwira ngo nego iyi Mana tubana nayo n'ubwo utayibona ariko irahari nituma tudapfukama ikaduha imbaraga zo kutabikora ibamo n'amaso y'abavuganye nayo impamvu tuba duhagarara ntabwo ari twemera ibintu biturimo hari ibintu turimo bitubuza gupfukama hari ibintu tubuza hari imbaraga zituriho zitubuza kurangara izo mbaraga rero ntabwo buri wese yerekereza n'aho kandi yabishyira bafashe amasezerano yaravuze ngo Imana igihuha imbaraga bakunda kusanya imbaraga z'ibitekerezo ukabona ibintu bitekerezo bihishwa ntituribagarara pasiteri ntituribagarara umudiyakoni bakubwira ngo urabona ngo ubyanze ngo korari ngo abantu bananiranye ngo kabuga bwire ngo abakora ngo basigaye banywa inzoga basigaye banywa gusa ntabwo tubibagarara umuntu ngo tubibagarare na Kristo baramubwira ngo kandi iyi Mana nayo itagukiza twapfa tuyiringiye twapfa tuyizeye babwira abahungu bashinzwe kwenyegeza umuriro turacyari kumwe babwira abahungu bashinzwe kwenyegeza umuriro harabwira ngo hari utwana tw'uduhungu twabonye umuriro ari muke nimugende mwenyegeze karindwi mu bakambi babona ibishashi by'umuriro birabagirana hejuru barikanga baramubwira ngo dufite ingingo iturengera muri iyi sanya ivuga ngo ntitunyura mu muriro uturinda buri munsi ibitero bya Satani uri umurengezi wacu uri igikombe cyacu turaryama twiziguye kuko tubera amaso uri mu ruhande rwacu ntituzatinya Bibiliya ntabwo Nebukadineza sana azongera ngo uburakari abwira abana b'abahungu bamenyereye guterura ariko mufata utuduhungu ngo tujugunye mu muriro ngo batujugunya mu muriro bibwira ko duhita dushirira kumbe Imana yabonye abahungu bayihagarariye bamamaje ubwami bwayo ireba mu bisi ibona nta kizima cyajya mu muriro ireba mu bakuru ibona nta mukuru wajyamo ireba mu marayika ibona nta marayika wawuhangara irebye mu bakuru ibona ngo bakuru nta wawujyamo icyatsi iburyo bwayo n'umwana wawe iravuga ngo manuka ibintu Imana idukiza ngo byica abandi bivuze gake kugira ngo umuntu narivuze ngo ibintu Imana idukiza ngo byica abandi kandi nta kindi hari izindi mbaraga z'ibyishimo zituma tubikiramo kandi twabonera Yesu amashyi twabishimira agakirisha Isso ni imbaraga za Yesu zigishima kugira ngo uzamuterura uzakaguma amakazi hari izindi mbaraga zigishima munyishirize amen
gukomeza umutima. Umuceri ushyira mu rugo ukabona kawunga niranye niyo wamuhaye ikiro kimwe ni kawunga ukubita kawunga y'ibiro 50 ntayitekera rimwe ateka ikiro cyangwa agateka ingarira n'abantu arera n'abantu afite ikibazo sistema ikibazo urukane n'amaboko y'Imana iguteruye ikoretse abiri mu gihe ibyo waboneshaga amaso bidahari. Usikwinjira mu rugo rwawe umugabo akajya kuri ati wowe ntacyo uzamarira wawe amusha mwerewe usaba ubonye usaba miti usaba ujya kubona ukabona abana barahiye ukabona Imana irabishyuriye ukabona Imana irabikoze nk'ako gashirupe kaza utaraba mu isoko utaratwaragura amashashi. Imana niyo kwizera. Haje gusenga twese amen. Uzi kuva iwanyu amateka yo kuva iwanyu twishime ahantu iwacu tuvuka uzi amateka yo kuva iwacu twaje twisakira nta kintu dufite akaboko y'Imana duteruye Imana dutuza muri iyi Kigali none kandi bw'Imana ni bwoki kandi bw'Imana ni bwoki nahubuka rero n'itabona n'umuntu abona abahungu bari kwitemberera bareba mu bw'ijuru Imana mfite umuvukira n'umukuru w'abanzi kandi twarukuru bareba abona abana bari kwigenda wamuriro ntukwa uramuriro n'umuriro n'amazi n'ibisiga ahamagara abahungu be abagaragu be n'abakomeye bari aho hantu arabaza kandi bagavana na bamwe ba ministers uriya n'umuriro cyangwa n'ibisiga umwami nawe nibarira ko utangiye gufata umuriro ukawegeranya n'amazi uriya n'umuriro tutwobora nk'umuriro kandi wikozeho washya nawe arabateganyiriza n'imbaraga akanongera imbere uyitegereje inyuma abona kibitera ngabona kibitera munyarwanda yavuze aho kwica gitera wakijana abantu mubyishima haba ni kubona Saduraka muzi ndabona Meshaki muzi ndabona Abedenego muzi ariko inyuma yabo hari undi muntu hari n'ishusho Imana itegereza babona ishusho idasa na Saduraka isa na Abedenego oya birasa ntasa na Meshaki ugira ukuntu muraba nkurikije ukuntu abahamagaye bamwe bati uri kubona uriya muntu wowe abaravuga ati uriya muntu uri kubona ati nawe mbona ndi kubona na Saduraka uri bihita ntamureba uriya uri kubona yegereza n'umuntu uri kumureba ndamureba ariko suru ndamwitegereza hari mugufi ariko mfite ibyiringiro byo kuzamubona ntagarutse ndamwitegereza ariko gusinda mwitane kandi ahamagara abahungu nawe agateka amuhamagara imbere bakabaza inyuma bashaka basohoka bashaka muri iterura bashaka sohoka hari ibintu bino Saduraka bino sohoka ngari mu muriro cyane bateka tukubwira ibyatubona ibi bikorwa n'imbaraga z'iwacu
Ntekereza ko Yesu yatekereje ko hari abandi bantu b'ikabuga amaboko yarekanye neza arazaterura yikorera abandi bapeka burya najya yitaba bazayifuza ushaka umwihorero najya yitaba bazayifuza yitaba abantu aziranye nabo mukomeze akazi ahamagaza umwanditsi aravuga ngo ntubahabwe ibintu utabyanditse fata ajenda fata igitabo wandike guca iteka uvuge ngo uhereye none Imana yameshaka Imana yasaraka Imana yahagarika Imana yongeye kwizerwa Imana yongeye kwiringirwa hajya kugira utazasenya Imana yawe urugo ruzahindukisha bazatabavuga nawe Imana iriyamamaza birakura batekereza Daniel byabaye Daniel atuye dore Imana yiwacu nakoze kwitwara neza abahungu beza abarababwiye ati nimuhumure n'ubundi zakomeze tugaburire zakomeze twambike nitukomeza kuyamamaza neza hari inyungu ishize haleluya nishaka kubasomya hano yashize iminsi Nebukadinezari apfuye umugabo wapfuye adakijijwe ariko yarabonye Imana igitangaza cyabaye mushuka dufite abantu baba mu idini babonye Imana ariko bazagenda bakaba bakomeye n'agakiza Nebukadinezari umwami wakomeye babonye Yesu ariko yapfuye atamwizeye rero ntabwo biterwa bakumaze imyaka 40 mu idini urabona ngo cyangwa ku gakabutura utwebwe twabatizaga mu mazi ashyushye ibyo birakureba twebwe ngo kera ngo twarebaga tudakora danse ubu ibintu byaje ubu ngo ni ibintu by'itandukanye zirakorare sinazijyamo ibyo birakureba abantu babo bahuye na Yesu
mu muriro gusa ntiyagira icyo bakoraho. Abo ntibananirwa kuvanga kokana na Knowless bahuye na Yesu ariko ntiyagira icyo bakora. Iyo muhuye muhuguka mwite umurokore wagenzaga cyane ugati ibyo nimugakabye ibyo ni ibintu by'ikirokore cya kera wamuzana ibintu bya pole by'ikirokore cya kera. Imana ireba mu mutima, Imana ireba mu mutima. Sana mu ijuru mwibanda kuko mwisi tureba mu mutima tukareba n'inyuma. Mwaje gusenga abandi batinya gusiga abagore babo mu nzu bakajyana n'abakozi babo. Urabona umugore wanjye ngo ntakine ubu ndabizi ko uri kumwe n'abana mu iterambere. Umugore wanjye ngo ntabwo quelque chose quelque part urabona bahuye na Yesu baramubona ariko ntibari ihangane sinaba umugore ariko wari ukuntu nyine shari ntungageza ameza muri kushe ndariya bibiri n'abantu tuvuga bapfa babihambije hanyuma uhumure ntibaze guhaza uzakubita ibitugu byanjye byawe ibitugu bakubwiye ngo dutegure amazi ugira gutya ntibase ngiriya n'isoro ngiriya none se shari ibyo kurya byahiye ivo ngiriya n'isoro ngiriya narusha ibitugu byawe papa babihata igiti gitore n'umugore akakuyikofe ikazaza ikagusa kutishima wensengera mfite ikigerageza cy'umugabo umugabo yarazanye umugabo wanjye nani bana kunita shushu mbe nagabiruka birugerageze kumbe yaguye gutegura ibiryo byanjye ifoke narushe n'isuri ibikiriya hanyuma ahita asohoza ijambo ibitugu byawe papa bihata iki Imana ntiturengera, Imana ntidutabara ufite za gitera kugera inyuma. Nabwiye abantu nawe Imana ntiyagukiza ikikugendaho ikagucisha ikikugendaho. Imana ntishobora gukora ikosa ryo gukiza umuntu imwiruka inyuma itabasha kugukiza imwirukaho. Hanyuma mujye mwitondera ijambo ry'Imana, Imana izagutabara, Imana izabashishikariza abadayimoni, ishobora gushishikariza abadayimoni nawe gushishikariza kuko wabaye imbere yabo.
se handitse gute harabye nimero ati professeur byose yabyigishije tutaje ntabwo mbere twayize hanyuma fashize basi batuye dusoma mbere turabigeraho iyo muzi turabigeraho fashize muzi hanyuma perese batereka reka ntabwo twabimenya ahamagara abapfumu n'abakomekona bagati wenda niba zabatera inzuzi barabimenya z'abana zabo zibabwire ngo bitegereje inyandiko babona n'akamwe basobanura umugore w'umwamaraza n'abati wayoboze ijambo twasomye duhagararira Imana mu isi Imana izatwirambagiriza ndavuze ngo duhagararira Imana inaha Imana izatwirambagiriza izatuvugira ahantu tutavuga izaduteka ahantu tutakiteka haleluya ubona umwamaraza aravuga ati ntabwo burya wayobye mu banyabwenge nta muntu wasobanura biriya bintu ndi kureba no mu bapfumu nta wabimenya inzuzi ntizikuramo ahubwo twumvise umugabo witwa Daniyeli yabayeho ku ngoma ya sogokuru cyangwa ya soko witwa Nebukadinezari yari afite umwuka mwiza umwuka mwiza abana n'abandi mu itorero nta matika agira ntabwo yirirwa banga abantu ngo bakire muri abantu ikareka ibyo ntiwabimusangamo akora akazi agataha ajya gusenga abantu gatumuzane turebe ko Imana yigikora umusane hano turebe ko Imana yamuhishuriye bya bindi kuganira Nebukadinezari umwuka w'Imana akiri muri we ngo Daniyeli araza aza muri icyo giterane cy'abakorikori n'abapfumu ahagararira Imana rero ngo nsigaranye Daniyeli naha arabisobanura n'ubundi twasiranye n'inyandiko yanjye arayizi twese haleluya Daniyeli ngo yitegereza gusika haleluya turiya bintu n'abisi iranyandiko y'Imana y'iwacu bifite ukuri yandika tukabimenya bifite ukuri inyandiko yacu turayizi tuzi umukono w'Imana y'iwacu haleluya n'umwene birasobanura wapimira Imana apimira abarabategekere biravuze mu bwami bwawe Imana yagupimisa udashyitse ubwami bwawe wawe abamede n'abaperesi umwami bahita twavuga ngo Daniyeli mu mwambiko mugufi umwambike mu mwenda mwiza kuko asobanura ibintu by'Imana hari umukufi Imana izambika abantu bayihagarariye hari ikazi Imana izambika abantu bayihagarariye bahagaragaje ubwami bwawe murikirize amen murikirize amen ubwami bwose bugira ikiranga icya mbere ubwami bwose bugira ikirangantego dufite ikirangantego cyitwa ibendera y'umusaraba murikirize amen ubwami bwose bugira itegeko nshinga dufite itegeko nshinga bwitwa ijambo ry'Imana twese haleluya ubwami bwose bugira uyobora ubwo tuyoborwa n'umukiza wacu ufite amahoro kandi azatugeza kw'ijuru ntabwo tuzongera umwami wacu aratuyoboye kandi atuyoboye neza hari abantu bayoboye neza ngo tugereze icyubahiro umwami aratuyoboye kandi atuyoboye neza nahimbazwe muyikirize amen rero ibintu bitandatu biranga umuntu ufite ubwami bw'Imana babwire n'ibindi bintu biri ubwami butumariye dusenge twese amen uyu mugabo w'umutware ngo yiyumvishemo ko ashaka gutanga akazi ashaka gutanga akazi ngajya muri karitsiye ngasanga abantu barimo barigenda ntacyo bakora abaraga ati ahubwo ashaka niba tugende mu murima ujye guhinga ubwo uzajya urihinga mu murima wakora aravuga ati nawe guhinga kandi buriya abantu barahinga gusa n'abahinga nabi kandi bw'Imana burahemba abwiye we ati nawe haguka cyangwa muri ujya guhinga ati nawe ujya mu murima ujya guhinga
umwe muri bo waje mu gitondo saa 12 imvune no gukutuka umunaniro n'amagara abantu bahinze murabizi n'ibikota byaje abayegeresha barati mu kuyuhemba abamakazi barabasanga neza babahaye bati ninde nareba abasashena ninde nareba abasaseta ninde nareba ntabwo baje mu gitondo ninde nareba ati ninde nareba none waje mu kazi tutavuga ninde nareba hari icyo twavuga abantu batabaje mu gitondo n'abaje saa 11 z'umugoroba bose mu bwami bwanjye bahemba Olha para cá. Kami bagaimana orang berhebat. Kalau banyak kasih, kalau baca Tuhan berjaya, Tuhan berkasih. Ini hari kasih Tuhan. Ini pas. Cuma cirama awal bukan, cirama awal bukan. Awal bukan yang banyak kuri. Ukuri abana bugami n'abanyaku ntabakubwira ngo nguriza bitangire ngo saa 12 mukatavuze itariki y'umunsi akayabara umwaka imyaka 2 na n'uyu munsi saa 12 iziragira ariko mutigeze bari muri karitsiye mwabaye bagica kugira ngo umuntu wadasa ejo nzakwishyura ejo bikagera ejo bundi bikagera utarishyura umuntu w'abana hanyuma ukaza hano turabona njyewe mbima Imana yavuganye nawe cyane umuntu Imana yasezeranyije ubu munyabinyoma nurari umwana w'ubwabo kuko ari umuntu urawumara bibagirwa kwishyura n'abanyakuri muri telefone zabo nibagira bashushume shushu mandazi shushu madufu shushu bobo shushu umusatsi shushu inkweto ngo buri wese wamugurira akantu shushu inkweto wamugurira inkweto shushu mandazi wamuhaye mandazi shushu n'akantu wamugurira amakara shushu bombo wamugurira bombo ubu munyabinyoma nturaba umwana w'ubwabo rero ugomba kubagana nawe musego kugira ngo tubone ko nzabibwiriza neza hanyuma ukaza gutegeza imbere y'Imana hano rero wibebeje no kuri wigira iyo urabona byose byaranze ibintu byose byaranze abana b'ubwami ni abanyakuri indirimbo mujya muririmba ngo wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni habikuzonanaya abiringiye abantu barabahemukira ndetse babahaga amaso bakabaza ashaka kuririmba njyenyine kuko abantu mwahemukiye mwebwe bashaka kuririmba njyenyine nifuza undi muntu ufasha hanyuma muri biririmba ujya wibuka wowe wahemukiye nawe ujya wibuka umukozi wakoresheje agatabo utamuhenze ari muri babandi wahemukiye umukozi yamena turamusi cyangwa itaswa mutima murashaka kujya mu ijuru murashaka kujyayo mwanze mwiyambure ibibare neza muse n'abamuka twese hamwe ikibazo cy'abantu ni n'abandi bagabo bagurira inda ya telefone z'ibihumbi 300 atari kabuba akagurira amabeshu inda ya telefone y'ibihumbi 300 afite mushiki wo kwa nyina wabo cyangwa kwa se wabo abere se wabo atari yamugurira n'agatushe hanyuma rero noneho yamuhamagara turahototo akatambise kandi abantu bose bamenye icyongereza bakumva mwana mbibize se uri umwana wa mukuru wanjye ambize ndaza kukuvugisha ubwami bw'Imana ntabwo ari
kigenda agapfavuka twagera mu rugo banyuze ahantu kuri gare isafuriya y'inyama cyangwa cy'inkoko tishiriti ntabwo njya numva naniwe cyane n'ubwo tuba twiriwe mu kazi kenshi ntabwo bibasha kurya amazi muri dushe arimo umugati mutware mwiza amazi muri dushe ahari yakujya muri dushe ukaba ashyushye ubona umugore w'ugeze tu aze kureba umusaraba wabaye umugore w'ubwami hagati mutware mwiza yakujya muri dushe ukare kazi ugahita wigira mu buriri ukiryamira wanze kwiteza imvange amamesa yaracitse ntitugiteka amamesa mu muto kandi abakene batera ubuto usanga pamwe y'ubagari urahenze kandi tubuto bagahanura ibintu by'ibivutamiro baguteka ahangaha ibintu by'imyunyu myinshi hanyuma ku cyumweru tukakubona hano waje gutemeza cyangwa mu icaca aho uteranira tuzaja mu ijuru kureba abagezeyo urumva uzicara nabo bashobora kuzuka bakumirwa bakikora ku munwa bakavuga ati nta kintu mufite mwisi bashobora kuzuka abahungu bapfuye bazuka babwire bareba abahungu bo muri iyi minsi kabati yo kuba imana ntabahungu iki gihe bakumirwa nk'ubu yosefu azumva akagarukaho mu kabuga yavuga ati yewe we hanyuma rero abatamani bahita babyita inzira z'imana batinyuka urabona ngiye kuri kumwe na mukapotifari hano inzira z'imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza ubwo na mukapotifari ni inzira ye kubera ari umugore y'igitelefone ubwo nawe ni inzira ngo yamuhembye kuba shefu n'abagaragu bose bo mu rugo iyo nayo ni inzira ni poromosiyo y'imana yosefu azutse yakumiwe yakikora ku kagabatiyo imana yapfushije kimwe ibi ngibyo mbese mbona ngo ushirika ndapfuye ejo ndapfuye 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 buri wanjye waye ugasohoka igipangu cyangwa ugasohoka gate cyangwa ugasohoka ababyeyi ukagenda ukajya mu buhanga umugore gupfa we ubundi mugapfana wagira utabaye kumbe nawe urimo uragiye gupfa uragiye gupfa imana ibarengere babyeyi mwaje gusenga muri kiriziya amen abamama n'abapapa mwaje gusenga muri kiriziya amen ishaka kubyara noneho munyikirize cyane amen ushore muri Minerva uzishyure bajye muri Amerika mubashakire ariko mushore mu masengesho muzajya kumwakira ku kibuga cy'indege amubwira ati bite se mami turaho umukecuru nikorera mushore muri Minerva mushore mu masengesho mubereke filime nyayo wasomesha bibiliya sana sina ibintu mwakurikiye imyaka myinshi mukavurika mukemera mukabyusa abana bajya kwiga muri Amerika babiga muri Green Hills bazaba abantu bakaze bazagaruka barahuye n'isibi ibigisha gushyira amatarenti bagarutse barabaye abatinganyi mwashoye mu bwonko ariko ntimwashora mu masengesho nimusenge muzabura kwikuvurira cyangwa uburyamante kandi n'inyina cyangwa isa turahudati imyereka bikwahanga amadereka kwahanga yarabaye umutinganyi yambara pampu uri kumutima byari bimusa n'imwapfuye banyuraho uri kutumwe nawe yiga muri Amerika n'amahoro yabaye ibyo muri tuvuye mu tukuna kera yiwe nituhura yaje rero ari umutinganyi ari umujama tuvuga yewe runaka niyo byari yarafujije mushore muri byose mushore mu mbaraga z'Imana ariko mushore mu masengesho Imana ishimwe ko mwaje gusenga Imana ishimwe ko mwaje gusenga dore bari muri vakansi mubari ibifine muri amatelefone mubahata ubwami bw'Imana barishurira Yesu tugira umwanya wo kurengera abandi ibibazo Yesu umutekereza mutekereza ejo hamwe n'agarije mu hari agatari mu cyumba tuzi ko anyita Joshua tuzi ko Yesu yari afite umugore yitwaga
utitwaga Mariya ni wowe wese tuwabona musomye kubireba nabo bafite ibyanditswe by'itwomere hanyuma yamusize hano umutwe yamusomye se uti ntabwo uzi ko yamwogeje ibirenge burasi yambaye ibisata n'udutebse bicaza uraganiriza wabibwira abana iyo agiriye gucikaniza ibyaha iyo agiriye gucikaniza inzoga niyo yabyikuye ku bana ubaganirize ubatoze imico y'abana ubwabo unikize haleluya habajyana mu mipira bamenye ba Ronaldo bamenye na ba Messi na ba Neymar uzabura ingororano bazakwitura nibagiwe abantu bwami ni abanyakuri icya kabiri abantu bwami ni abanyabwenge ni uwo mwenge gusenga rero muri bamamaze afite icyifuzo gikomeye cyane afite umugabo ufungura cyane nta mugabo urya umugabo arafungu kandi byose ko muri burayi gashaba ntibahitamo hakurya umugabo n'umwana wundi tunanira ari mufite yarananiye yaragiye ati muboneke nawe uzigendere muri burayi gashaba sigeza arashije umwuka wera ubwenge no umugabo n'umwana wundi naguciye uzaguciye mu muhembe naba baracanaziya we izo ni burayi gashaba bantu babyeyi beza mukuze nimutwagere mutuganirize mutubwire uko abakobwa b'ubwami babayeho unyikirize amen unyikirize amen